Mutugomba nataye itama. Nasanze uburiri butose, nibaza imvura yaguye ahantu yavuye. Twararwanaga nyine, urumva yamaye mu mbunda, ndakubita amazi ameneka. Ninjye namubanje. Niwe wamubanje? Ninjye namubanje. Oya, uretse ngo ubibuza ngo ndakurerera jewe. Buriya nyine uriya mwana w'imfura ni urera, buriya ni uwanjye nyine uziyanga. Nibutse we cyagiye unyaka ibiceri byo kugura umunyu. Yesu we! Burya pe nari mbifite, umbabarire rwose madamu, umbabarire, nari mbifite burya. Ariko nanjye mugabo mwiza wambabarire, kuko nshaka bya bindi yavuze byo kuguca inyuma naguciye inyuma. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Ariko se kuri kungura wowe wagira ngo ufate ku ngufu nanone? Numvise uno munsi muri bujye gusenga. Nyine turajyayo, tugiye kwihana ibyaha twakoze. Ndakwiyamye, uyu munsi ntuvuge ko njye nawe twaryamanye. Ariko se ninabivuga noneho mana yanjye, icyo cyaha uragira ngo kizambemo paka ndimbutse. Cyane rwose. Nge ibintu byo gusambana wankoresheje ndihana, ariko sinzi ko biri bukunde. Hoya hoya, ntansenyera urugo rwawe. Erega ngira amagambo, nicyo kibazo, ngira umunwa. Uwo munwa wawe. N'ubu n'ibi tuvuganiye hano, ndagenda mvuge ngo yafasha njyana hariya, nabyo ndabivuga. Uzi ukuntu ngira umunwa? Hoya hoya hoya, we umugabo wanjye yanyica pe. Sha, nyine sha, sinzi pe, gusa nyine nawe ugerageze pe, ugerageze si ubumana yanjye, ugerageze usenge Imana, ariko ndabivuga. Tugende, numvise avuga ko turi bujyane gusenga. Sawa, ariko wumve yuko sha ndiha ndagerageza. Salama sha. Salama mwana. Mbese ko muri muragenda gutya, uba ugiye he kuko kweli? Sanze mba ngere mu kazi, bangiye kwishakira amafaranga. Ako nyumvira ngo bagiye mu kazi kweli, abandi turi kujya gusenga, we ngo ugiye Nta mu kazi. gusenga, ubu se wasenze yacuye iki? Ntaga kandi abantu mumuhera mukina. Ah, ubu se nuze ko asenga, ntabwo uzi ko atikuye icyana cy'abandi, ibyo byo mu cyana usenga. Wowe jya umenya ibyawe, umenya ngo nzajya mu ijuru, nk'ubu munsi nigire mu ijuru, wowe ukajya muri wa Mu muriro. ijuru se wagiyeyo ninde? Mugabo mbwira igihe mwahereye musenga, ba sogokuru na ba data wacu, igihe abasenze mu Dore rero ahantu ubukene buturuka. Hari ukuntu umuntu akenera mu bitekerezo, agakina no ku mubiri. Urumva uzakira gute ufite iyo myumvire? Njyewe se, njyewe nakize ku mubiri no mu bitekerezo, ndakize wanjye. Ubu ntabwo waza ngo tujye mu cyumba live, Ah, tugiye sha, kwisengera. genda usenge, mwana we. Twihane, tubeho Genda usenge, turi abagenzi bo mu usenge. ijuru. Genda. Ubu neza neza ntabwo wajya gusenga. Reka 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 reka. Atujyana Ndajya agahanga. kwishakira Wowe ubwo bwa amafaranga. nubwo uzahora muzabura gusenga tukanyagirwa. Inyibesa siyane halimo shakarisuma Tito bongo baka koko hatika Kabatika baka Icha mupa Nabe. Yagenda se? Cya nabonaga yagendaga nta kibazo. Neza neza biracamo. Biragenda, ntari ubu ahantu bigeze ni hanini cyane. Nubwo izuba ryari ryaratubase, ariko ariko ni akazuba kagezemo. Ariko bizakunda. Ariko hari amakuru ndi kumva ngo hano hari ahantu tugiye kujya gusenga mu cyumba cy'amasengesho. Tukajya gusenga. Ah, erega n'ubundi mw'ino minsi n'ibyaha byari byarambase rega. Ariko ntanakujyanye ntabamombye, kuko ibyaha ufite Tugende. birenze ukwemera. Oya, dore n'ikibazo cyanjye sigaye nanuka kubera ibyaha mfite. Reka tugende. Oya, tugende tujye kwiga. Tugende. Tugende tujye Tugende. kwihana. Tugende. Reka ye. Guhura n'umuyobozi rwose ataraza w'iki cyumba. Bimeze bite? Ariko ye nawe cyakora ufite umunwa muremure, hanyuma se wazaga uzi yuko nawe uzanye? Ariko se njye yacu ndi kwibaza ko kimwe wakijijwe na kimwe nawe yarakijijwe. None se ntakizwa mwagira ngo ni mwebwe muzakizwa mwenyine? Buraka shamba, mba nkokoze mu Wowe ukizwa n'ibyaha ugira. Ariko kagira ibyaha mu kwanyu, njyewe ngira ibyaha, ariko si ibyo, ko nubwo byaje twaje gusenga, turaje tubyikize. Ako kantu rata, ako kantu rata, ako kantu. Ariko nawe Eric rero wibariza akandi kantu aho ngaho, wari ubajije ubusa nko kubaza inkoko ngo ikura ikabitora munsi y'urugo. Ariko njyewe baranzi igenda mbomora nangiza nkicuza. Mbese ubwo murahagaze, mureke kuvuga ibyo bintu, umugore wanjye yumva mwabanye, mureke kuvuga ibyo bintu byo kuvomorana mwawe, umugore wanjye yakiriye uruziga. Yo, umugore wawe nako reka duceceke da, tuba byose. Ndabona umukuru w'icyumba ahageze. Wana mugari, ndabona hageze disi. Ndabona hageze pasiteri. Pasiteri. Reba, njye n'umugore wanjye tuba twemeye tugasiga abana tukaza. Babataye kiriya. Ndi pasiteri yo kubigisha, biragenda gutya. Iyo pasiteri rero nawe. Duceceke twumve icyo pasiteri atubwira, uri kumva pasiteri wagira nk'ijambo tugezeho? Ese Nkatwe wowe uri gutanga amagambo aha ngaha? Mubabare, ntabwo twari tubizi. Rata pasiteri, wowe. Pasiteri, Wowe nk'umuyobozi, umwanya umwanya ni wawe. Ntuzongere kuvuga nta muntu uguhaye ijambo. Mumbwirire. Ariko ntabwo nzongera, pasiteri muhaye Ya rero. ijambo. Ndumva mwaya. Ariko kinyo. Reka turiguhe noneho vuba vuba cyane. Ese kinyo ni wowe watanze ijambo, hari umusinzi aje Buriya rero, atangiye gutanga uyu. Umucama akijijwe ejo bundi, ariko bari batangiye gutanga. Akijijwe ejo bundi. Reka muvuganire. Buriya. Reka muvuganire. Ese niba yarakijijwe, ntabwo akwiye kwakira ntuza. Ubu twaje no kwatura ibyaha kabisa. Ibyo byaha, madamu, twari ibyaha tugira. Nta byaha tugira. Bya bindi byo kuburira narabibonye. Pastor, bwira Kinyuza tujye dutanga amacana. Iyo myuka mibi nibavemo ubundi dutangire. Kabisa. Kabisa, twakijijwe. Amen, arata pastor. Aho uzi ikintu nyamukuru mwari twara twatura mbere y'ibindi byose. Turasenga. Murasenga, murasenga murangije kwaka. Tuhaye dusenge Imana yakira ibyo tugiye kuvuga. Ibyaha. Tubanza dufate umwanya wo gusenga, duhite tubanza dusenge, dufungure urufunguzo. Banza utangire urufunguzo rw'ibyaha, banza utangire isengero. Heri urufungure. Ase mugabo Ese mwiza. ibyaha byasohoka bidakinguye? Ndaceceka ko mwami pasiteri ko murazi ibyo arimo tubwire. Murabanza mukatura ubundi Pasiteri, tugasenga. watugiriye inama. Ntabwo ni pasiteri maze nkubaza. Pasiteri. Ubundi Pasiteri, utagira vuba vuba, wewe tubwire. Zijya muri ibi baba twita. Gereka mbasenge. Ubu uzi ko nasize akana gashaka ko Mumpa ijambo mbasengere, mumpa umwanya. Dusengere ne vava amaterano atangire, mureke dubwo no guhumiriza ne tubwire. Mumumirize, bantu b'Imana. Yesu mperuka gukora impanuka, ntabwo reka bicishe ku ruhande kuko bica mu Rwanda mbona ndeba nabi. Ngakureba nabi he? Wadusengeye tugatanga amateraniro wa munyana, ntabwo uzi gusenga. Ndabizi. Aho se senga ni? Mana yacu, turagushimye, tugushimiye ibyo wakoze Yego. byose. Yego. Amen, amen, amen. Mu nzira zose twajemo wateguye imitego Yego. ya Satani. Yes. Kandi Mana, na bwa butima bwose baba batambitse mu nzira. Yego, twabonye mu izina rya Yesu. Kandi Mana, urabizi ko wanuze inzoga yashize. Yego, yashize. Tubabarire neza kandi Amen. twanuze Nari maze dusange kuyinywaho. nituva hano agatama kaboneke. Ndimo ndareba Oh, yes, umugore mwiza nkumva ndamushatse. Mana, ejo bundi rwose nagize gutya igikobwa kinyoberaho, ngira gutya mpita gisatura, nahise nyirya. Mu izina rya Yesu, toka, toka, toka. Icyo cyari cyanyiraseho, ngira gutya mpita gihonyora, ndagisya, urumva narakiriye. Amen. Amen. Cyaka ngo ari ikigori, ngo ari icyaha. Ubwo yaramuriye. Niko nari kuvuga. Ubwo yaramuriye. Tunahite kubyitiranya ngo tubabare. Buriya nturiye uzamurya. Buriya nawe, buriya ntuzamurya. Sitasiyo ku mugore wanjye. Muramura amaboko akora icyaha nacyo nicyo ni Ariko icyaha. mureke twature ibyaha byacu, Imana tubabarire. Yewe. N'ubundi banza kubisengera, n'ubundi banza ukatura. Yewe se. Bafite ibyaha byinshi. Afite ibyaha byinshi. Pastor, twatura cyaka nawe nta byaha, cyaka nta byaha. Cya kindi cya wa mugore, cya kindi cya wa mugore. Harimo akantu. Harimo akantu. Harimo akantu burya yasenze ryankoze ahantu. Jewe uyu ni inshuti yanjye, turazirana, turahorana igihe cyose. Harimo ikindi umugore yariye nacyo kivuga. Umugore nacyo yariye? kivuga. Ese uwo mugore ni Nacyo uwawe? kivuga. Uwo mugore ni uwawe? Nimba ntawe. Cyaka mukuyaho amaboko ntiyature, njye mukuyaho amaboko ntiyature. Uwo mugore se? Tubyumve. Cyaka ngatura rero, dore dukomeze. Yewe se. Ko mbonamo murara n'umugore wanjye? Oya, nta kintu cyabaye muvandi. Ariko wenda bizi. Ariko arambwira Eh. ngo nimwihane, ngo twese. Ibyo nta kibazo we, ahubwo gira vuba wihane. Njyewe se. Ngaho ihane rero dukomeze. Ntangira dore amasaha yagafashe. Njyewe nyine Imana imbabarire, njyewe Imana imbabarire. Camuka urabizi cya gihe nazaga kuguza 5000. Eh, waraje ku cyangwa wasanze ntahari pe. Nasanze nyine udahari, nawe urabyumva, igihe nazaga kuguza amafaranga 5000. Ndabyibuka, waraje nyine pe. Njyewe bicamuka nyine nkamubwiza ukuri. Nyine ntabwo nabura kubivuga. Njyewe umugore wawe ntabwo ari no kuwucira amasiri. Arimo aracira amasiri mureba. Ese ko muri umugore Ntabwo wabonaga yarimo aragira gutya. Icyo utavuga se, icyo utavuga bivuga tubyumve. Nawe Sinabivugaga. warakemuye iki kibazo? Sinabivugaga. Barimo baracana amasiri. Buriya nabibonye yabicishije inyuma. Nabivuga tubyumve. Baza tusenga niyo katarimo aracira amasiri. Yabikoze. Ngaho rero navuga ibyo uvuga, navuga nanjye. Camuka njyewe turi inshuti, ntabwo njyewe iri jambo naryiherera. Iriya jambo. Ngenda bivuga pe. Bivuga Dore nyine. naje iwawe. Wacu wanjye. Mama, uyu mama Anje, oya, mama Anje wicira isiri, njyewe nabivuyemo pe. Noneho ubwo mama Anje yarafatishije imbabura, uri kunyumva? Ndabyumva nyine, ntabwo nari macye. Ubwo noneho anerera ka gatebe bita gasonga bugari. Ubwo birangije ndicara. Ubwo maze kuyicara, mama Anje yacaga inyuma, yacaga hariya nyine, urabizi ko ka kaguti yakunda kwambara iyo arimo arateka. Ubwo akajya yunama, yakunama ntabwo Uretse gato, cyaka buretse akajya yakunamira ako mata waramunamiraga. Reka, mugabo mwiza ari kumbeshya. None se kuki ngaho ko ngiye cyaka? Kumbeshya. Noneho cyane niba amaraso komeza. Noneho bicamuka njye numva nkubeshya, hari ibintu njya mvuga ngo nkubeshya. Reka, ndabizi n'ujya umbeshya pe, uri inshuti yanjye. Bicamuka dore ikintu cyambabaje. Nagira ngo gutya nareba hano hirya kwa Satani, rukambwira ngo ngere urebe, kandi njyewe ntabwo nabishakaga kubireba. Rukakubwira ngo urebe? Noneho. Ninuza na mucikopa yiwe yari yagiye ku ruhande. Yose, yose. Ariko Satani akambwira ngo wamusabye. Yagiye. Ngo noneho Imana ikambwira ngo wabiretse, ngo noneho byarangiza. Cyaka, uri inshuti yanjye, urabizi. Nyine. Ibintu ndi gukeka mwa oya oya mwe mutuze. Ariko Komeza cyaka, ibintu ndi gukeka bitari byo. Njye ndimo ndatura rata. Komeza wate. Ceceke, njye ndimo Mureke yature cyane. Hano twaje gusabana imbabazi, nta ndwano zirimo. Nazo. None urumva bica bica. Ukandera umugore, ari gukandera umugore. Ngo kari Satani dore narigendaga hariya cya Satani kikankura agahanga ari iwanyu wa naragutikura, ariko hariya none iwawe hariya cya Satani cyahitaga kinkura ngo reba. Ubwo noneho sinzi ukuntu namurebye. Ubwo noneho mama wanje arambwira ngo urareba iki, ngo bica ngo cyaka ngo bica mu kwazakwica, ariko ambwira ngo nese ngo yabanyisha agiye ngo ngire iki none se. Wiguma guca amasiri. Arimo naca ndabivuga na bya bindi twakoze. Komeza nyine fana. None ngo urumva reka ukuntu byagenze. Yanjyanye mu cyumba asanga harimo na ka gacuma kawe. Ariko mwa Banyarwanda muri kubyumva ikibazo. Njye ndi kubyumva ngo yatuye kandi igishitani kimukwega. Ari kuduteranya n'umugabo, ari kuduteranya. Ukimara kujya mu cyumba byagenze ute? Vuga cyaka, vuga. Yarabanje amereza ka gacuma kawe, none ubwo birangije amaze kukama ahita asundurira ku buriri aranyorosa. Arakorosa muranaryama? None urwo rwa Satani rukajya rumbwira ngo nifate ka gapipi kanjye ngo ngashyire hariya. Yesu, cyaka, nabyumvishe neza, nabigenza ukene. Noneho Nabyumvishe. byarangije. Oya, nabyumvishe nibwo. Narabikoze nyine, narabikoze. Wandongora umugore. Ahita bigira. Waramurongo arakujyuma ntiyandongora umugore. Naramurongo, ariko mbabarira. Musengere ibyo byaha izo. Imana. Basi ako madamu, wamburanye iki koko? Wamburanye. Arambeshyera kuva. We, twarabikoze, wasanze yanutse yamucukopa natayitabuye. Nasanze uburiri butose, nibaza imvura yaguye ahantu yavuye. Twararwanaga nyine, urumva yamaye ku mbunda ndakubita amazi ameneka. Ubwo none bamenetse, ubwo ngubwo arasa nuko. Sawa pase, mukomeze ibi tubyihangane, nta kibazo, nta kibazo ufite. Imana ikubabarire. Imana ibabaye, murakoze kuba imbabazi. Nanjye ngiye kwatura pasiteri rero ubu ngubu njyewe ndatura icyaha, ariko ambabarire nyine. Ako jewe rero bantu Ambabarire. b'Imana, bantu b'Imana, jewe nkivuga aho ngaho. Ambabarire, ambabarire. Ndumva ashaka kunyara. Yesu! Kunyara, nyara. Turangize kwatura Mbwire rwose. Oya, mubwire. Mbanze wigenda, mbanze nature rwose, Imana imbabarire. Byo kwihagarika. Njyewe Oya, muretse rwose matoya tuba nyine wa None se ko utarimo uravuga vuba vuba ngo abandi bahe umwanya, ndabona amasaha atadufashe. Wihangane, ubu ngubu nubwo turi hano njye ngiye kwatura. Nyine vuga nyine babyumve n'ibyo abantu Njye wakoze. ngiye kwatura rwose, buriya njyewe wihangane. Uriya mugore wawe nyine ni njye namubanje. Niwe wamubanje? Ni njye namubanje. Oya, uretse aho ubibuza ngo ndakurerera jewe. Buriya nyine uriya mwana w'imfura ni urera buriya ni uwanjye nyine, uzihangane nanjye rwose. Nkabona imico gifite nkagira ngo niyanjye, nkibaza niyo mico nyica no kwa sogokuru ntabayifite. Yego ko mwami Yesu, nari nzi ko ari njye nkunda kwifoka abagore b'abandi, nawe kumva ikirya cyana cyane yu yewe abagabo rera nyine. Madamu, kubera hano ndi kumva mu cyumba cy'amasengesho, uko biri kose menya nanjye uriya mwana wanjye atari uwanjye, ari uwa cyaka. Reka reka chéri, barakubeshya, kariya kantu ubona mudasa. Ariko sana mugani wa mwana ko dusa, ariko madamu, Mwese uriya na cyaka ashobora kuba yakubeshyeraga. Ii, yambeshyeraga, wigeze ubona nta kintu yavuze atanga. Ariko birashoboka. Kari wowe usigaye nawe, atura vuba dore tugire dutahe. Aha nanjye nyine akana kanjye kawe gaheruka gupfa nigera kanangu. Yo, ubwo Imana twese tubabarire nyine. Nta kundi nyine muvandi. Ese mugabo mwiga wo kutatura bimeze gute? Uragenda umwana mwiza pe, ariko madamu, hari akantu nibutse we, cyagiye unyaka ibiceri byo kugura umunyu. Yesu we! Burya pe nari mbifite, mbabarire rwose madamu, mbabarire, nari mbifite. Ariko nanjye mugabo mwiza wambabare kuko cyaka bya bindi yavuze byo kuguca inyuma naguciye inyuma. Bimwe cyaka yavuze ko waciye inyuma? Yego pe, umbabarire. Sha madamu, nta kundi, ariko nubwo nihangana, ariko birimo birandya, ndi kwihangana bikanga pe. Yo, nta kundi mugabo mwiza. Nyine nta kundi, kuko ngukunda sinabigenza ute, nta kundi. Reka ye. Kwiyeza, Imana ibababarire ibyo mwavuze byose. Reka rero duhe umwanya bica mu kwaha dusengere, dore turangize amateraniro dutahe, dore amasaha yakuze. Ambo. Rero noneho dusenga ngo dutandukane. Reka tuhaye tuhaguruke twese. Dusere agakorasi, tujye dusenga. Kabisa. Tuhaguruke ntacyo. Murare nta gakiza. Bambaze murare. Muhagare neza dukora agakorasi. Ayiwe ngo nkubeterekene Mana. Ayiwe ngo nkubeterekene Mana. Ayiwe ngo nkubeterekene Mana. Ayiwe. Muzapfira ijana. Wandaya. Ayiwe, muzapfira ijana. Ayiwe, igihe cy'Imana, sinzi guhwera. Yesu. Yakoze imirimo. Hari ikintu Imana imbwiye. Ikubwiye iki? Irambwiye ngo abantu bose twaje gusenga mvugira ati amena. Noneho hari ibintu Uwiteka arimo arakora. Noneho Imana irambwiye ngo wica mu kwaha, ngo wambabariye itongo. Nakoze cyane. Noneho yambabariye. Ngo pasiteri wacu atwigishije, uri kumva, muri iyi minsi Imana igiye kumuha imodoka rava. Tujye tujya gusenga ngo ku musozi ngo ikanyarira. Mureke noneho dusenge. Mureke dusenge. Umwanya ni ubu. Mureke dusenge rero. Mureke dufunge amaso. Yesu. Mana data ya twese turagushimira. Yesu, Yesu, amen. Turaguhimbaje. Amen. Turongeye turaguhimbaje. Akanya aka kamana nziza. Wadufashije. Wadufashije dufite ibyaha bituremereye. Data rero turabigukunze. Oh Yesu mwami. Komera cyane. Nawe rero mwana nziza ugendane natwe muhimbaza tugiye gucika mwana. Turaguhimbaza, Data, Mana. mudufashe mwana mukayitasi yandirimbo Mana yacu. mana. Mana Oh yacu. Yesu mwami. Bana natwe rero turabisabye mwami. Amen. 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 Murakoze cyane sawa. Bagiye rwose. Sawa mata. Mata. Tugende rwose. Pasiteri, pasiteri. Tugende mata, tugende. Mwana ngo agire umugore narangiza mwana azana nyigamba ngo turi mu masengesho. Ureka ariko turabonana. Ureka ariko. Reka ye. Natuye pe. Kiraje we. Ariko so urashaka iki, urashaka iki, urashaka iki? Yesu. Wewe utatundira umugore sha. Ariko njye ntabwo namuriye cyane. Ishe wamure yose iramaze. Ariko yose ntabwo. Ariko njye ntabwo nzongera kurya umugore we muvana. Ngenda kumurya gute kandi ngiye gukwiye. None.